hano baravuze ngo hari abantu benshi babifata ko kugaragaza urukundo ari intege. Ibi nanjye byagiye bibaho mu myaka yashize, aho nabonaga ko wenda nko gukina n'umudamu ari ibintu byajyana kandi ntakagombye kuba n'umuntu ukaze, n'umuntu ukuze, n'umuntu wifata nk'umuntu mukuru. Nyamara ntabwo ibi ari byo. Umugore n'umugabo we ndetse n'abana mu rugo bagomba kugaragarizanya ibi. Mbere y'uko umucamanza wambara imyenda y'ubucamanza hari abantu bagatinya no kukureba mu maso, ubanza kuba papa w'abana. Mbere y'uko uba meya, mbere y'uko uba vice meya, mbere y'uko uba pasiteri ku rusengero, ubanza kuba papa w'abana mu rugo, ukaba umugabo w'umugore wawe. Aho rero niho urukundo rukenewe rugaragarizwa. Mbere y'uko uba umuntu uhagaze muri cya supermarket, muri boutique, mbere y'uko uba umuntu utwara bisi, ubanza kuba papa w'abana, umugabo wa madamu wa muntu w'inshuti yawe. Rero ntabwo kumugaragariza urukundo ari umunyantege nke. Hariho n'abagabo benshi ushobora gusanga umugore aje yamufataho ku rutugu agahita amwishaye kubera yuko yumva ari mu bantu ngo biyubashye. Oya, ni mworoshye kuko ijambo ry'Imana rivuga. Nongeye kuguha ikaze nshuti muvandimwe, wowe dusangiye kwizera n'ibyiringiro byo kuzabona umwami wacu Yesu Kristo, kandi nejejwe cyane no kubana nawe muri ibi biganiro. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane nawe. Nk'uko bisanzwe ni Proficient Muganga Kayitare. Tumaze igihe tuganira ibyigisho bitandukanye bivuga ku miti inyuranye y'ibimera dushobora gukoresha twivura cyangwa se tuvura abantu bacu, cyangwa se tuvuga ku bintu bitandukanye dushobora gukora turinda impagarike yacu, umubiri, intekerezo ndetse n'amarangamutima yacu, kugira ngo tube bazima twese, umuntu wese abe muzima. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose, twebwe twese impagarike yacu itazasangwaho umugayo kugeza ku munsi w'umwami wacu. Rero uyu mwanya nanone ngiye kugaruka imbere yanyu mvuga ku kintu gitandukanye n'ibyo tumaze iminsi tuvugaho, ariko nanone cyerekeranye no kwitungira amagara mazima. Uyu munsi dutangiye insanganyamatsiko ifite umutwe uvuga ngo hindura urugo rwawe ivuriro, nawe ube muganga. Uyu munsi ndetse tugiye kuvuga ku gice cya mbere cy'iyi nsanganyamatsiko. Muri rusange nk'uko abantu twese tubizi, mu rugo ni ahantu haremerwa ubuzima, haremerwa ibyiringiro, haremerwa ukubaho. Ni ahantu h'umwihariko Imana yashyize ku isi kugira ngo ubuzima bujye buharemerwa. Niho tuvukira, niho tugirira amagara mazima, niho dukuriza amajyambere y'intekerezo n'ubwenge n'ubumenyi n'ibindi byinshi. Bityo rero nshuti muvandimwe, ndifuza yuko mu rugo rwawe hahinduka ivuriro, nawe ukibera muganga, kandi ukaba muganga w'abantu mubana bose. Ikibazo, wari uzi neza yuko amagambo avugirwa mu rugo ashobora gutera ubuzima bwiza cyangwa se urupfu n'akaga ku bantu bayumva cyangwa se bayabwirwa? Niyo mpamvu uyu munsi wa none nifuje ko tuganira ku kintu cyerekeranye n'ibiganiro cyangwa se amagambo n'inyifato tugira mu rugo. Ibyo byose bikaba bishobora gutuma tugira indwara z'intekerezo cyangwa se indwara zo mu mubiri. Ijambo ry'Imana rirasobanutse kandi ni ryiza, rifite icyo ryavuze ku kintu cyitwa amagambo. Mu Migani igice cya 25 umurongo wa 11 haravuga uburyo amagambo yacu ari ikintu tugomba kwitondera cyane, kuko aya magambo arasohoka, ariko nk'uko nyine babivuze ngo akarenza impinga karushya ihamagara. Iyo amagambo agiye ntabwo agaruka,
kandi iyo agiye ari nk'inkota ityaye agiye kwica arica nyine, ariko iyo agiye ari nk'umuti womora aromora nyine. Imigani 25 umurongo wa 11 haravuga ngo ijambo ryizihiye rivuzwe mu gihe gikwiriye ni nk'amatunda y'izahabu ku mbehe y'ifeza. Ijambo ryizihiye, buriya hari igihe umuntu akubwira ijambo koko ukumva iryo jambo ririzihiye, kumva ni ijambo ryari rikenewe, ni ijambo ryari rikwiriye, ni ijambo riberanye n'ibihe urimo. Umunyamigani aravuze ngo ijambo ryizihiye rivuzwe mu gihe gikwiriye ngo ni nk'amatunda. Mu yandi magambo ubwo ni nk'ikiribwa, ni nk'imbuto zo kurya zihembura umuntu ushonje. Ariko noneho buriya ibyo kurya turya dushobora kubyishimira binatewe n'ibyo babizanyeho. Umuntu ashobora kuzana ibyo kurya byiza ariko bitewe n'ikintu abyaruriyeho apeti gahita ipfa, ubwuzu bwo kwishimira kurya bugahita bugenda. Umunyamigani aravuze ngo imbuto zizanywe ku mbehe y'ifeza. Imbehe y'ifeza urumva ni ikintu ureba ugahita wumva urishimye uranezerewe. Ngo n'ijambo ryiza rivuzwe mu gihe gikwiye rimeze nk'uko umuntu yakuzanira imbuto z'amatunda ariko azizaniye ku isahane cyangwa se ku isaniya nziza. Abantu benshi bagiye bakuzanira amagambo aho uba, aho ukorera, no mu buzima bwawe bwa buri munsi. Rimwe na rimwe ayo magambo yakugera mu matwi agahita amera nk'ibihosho bahondaguje umutima wawe, maze ukumva umubabaro, ukumva intimba, ukumva agahinda, ukumva ubwihebe n'ubwigunge birakwibasiye. Ariko hari n'abantu bigeze bakuzanira amagambo ugahita wumva abaye nk'umucyo urashe mu mwijima, utamuruye ikintu cy'igihu n'igihunya cyari cyuzuye ku ntekerezo zawe, maze ukumva ibyishimo, amahoro, umunezero, ibyiringiro, imbaraga bikugarutsemo. Bite no mu rugo rero, amagambo menshi aganirirwa mu rugo rimwe na rimwe abantu bayavuga batanagize icyo bitaho, ariko ya magambo akagenda gasekura inkuta z'umutima kugeza ubwo umuntu ahita amera nk'igisi, nk'ishashi bashyize ku muriro. Rimwe na rimwe akaba ari amagambo aca intege, ubundi akaba ari amagambo akomeretsa, wenda nk'urugero nk'amagambo acyurira, amagambo yuzuyemo kwiyemera, kwikakaza, kwikanyiza. Rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo amagambo tuvuga niba tuyavuze yizihiye ariko tukanayavuga mu gihe gikwiriye, buriya hari igihe cyo kuvuga, hari n'igihe cyo guceceka. Uramutse ushobora kwitegeka ukamenya ko iki gihe ari igihe cyo kuvuga, ariko iki gihe kindi kikaba ari igihe cyo guceceka, waba uri intwari cyane. Nshuti muvandimwe, amagambo uvuga ni umuti ukiza abo mu rugo rwawe, cyangwa se ni amacumu acumita umutima w'abagize urugo, w'abagize umuryango wawe, ku buryo benshi bashaka kubikurizamo indwara nk'uko tugiye kubibona, ariko zishingiye ku magambo. Ijambo ry'Imana rirasobanutse neza. Muri Yakobo hari amagambo avuga ibijyanye n'uburyo ururimi, Yakobo igice cya 3 duhereye ku murongo wa 6, Yakobo 3 duhereye ku murongo wa 6 haravuga ngo kandi koko ururimi ni umuriro, yemwe n'ububi bungana n'isi. Ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu, nirwo rwonona umubiri wose rukongeza kamere yacu yose, narwo rukongezwa na Gehinomu.
kuko amoko yose y'inyamaswa n'ibiguruka n'ibikururuka n'ibyo mu nyanja abantu babasha kubimenyereza kandi barabimenyereje, ariko ururimi rwo nta muntu wabasha kurumenyereza rwose. Ni ububi budatuza rwuzuye ubusagwe bwica. Urwo nirwo dushimisha umwami data wa twese, kandi nirwo tuvumisha abantu baremwe mu ishusho y'Imana. Mu kanwa kamwe havamo gushima no kuvuma. Bene data, ibyo ntibikwiriye kumera bityo. Mbese ye amazi meza ntacyo leta yabasha kuva mu isoko imwe? Amazi meza ntacyo leta yabasha kuva mu isoko imwe? Bene data, umutini wabasha kwera imbuto zaherayo, cyangwa umuzabibu wakwera imbuto z'umutini? Niko n'isoko itabasha kuvamo amazi y'umunyu kandi ngo ivemo n'ameza. Ururimi rero, hano batanze urugero rw'inyamaswa, ibikururuka n'ibiguruka, uburyo bitozwa, kandi kuko abantu ngo barabimenyereje birakunda. Urugero, uramutse ufite nk'inka mu rugo, inka ziba zizi gahunda yo mu rugo ku buryo ahubwo wowe ushobora no kuyibagirwa, ariko zo ntiziyibagirwe. Zikaba zizi amasaha yo gukamirwaho, zikaba zizi amasaha yo kwahuka, zikaba zizi amasaha yo kuryama, zikaba zizi amasaha yo kunywa, zikaba zizi amasaha yo kurya umunyu, ku buryo cya gihe oya, nubwo byaba atari ibintu biba buri munsi, inka zifite uburyo zishobora kumenya ibintu ngaruka cy'umweru, zikamenya ngo uyu munsi ni umunsi wo koga. Injangwe, imbwa, inkoko, amatungo yo mu rugo abantu barayatoza bakayamenyereza, bagasanga ibintu byose byishira ku murongo. Ariko ngo ururimi ni ububi budatuza ku buryo kubutoza ngo ari ikintu gikomeye cyane. None se ururimi rusingiza Imana yaremye ijuru n'isi kandi rukavuma abo yaremye ku ishusho yayo, ubwo urwo ni rurimi ki? Amazi akereta n'amazi meza bikava mu isoko imwe? Bibiliya iravuze ngo ububi ni umuriro, ndetse amagambo ntavuze ntasomye ruguru avuga ngo nimurebe uburyo agashashi gato gashobora gutwika ishyamba. Ururimi rero iyo rutagenzuwe cyangwa ngo rugengwe, rushobora gukora ibintu biremereye cyane. None se bavandimwe, ntabwo muzi ko Imana yaremyesheje ibi byose tureba, iremesheje ijambo habeho, kandi kuko Imana yaravugaga bikaba. Ibi biti byose mureba, ibi byatsi, iri juru ryose mureba, irisanzure, byabayeho kubera ko Imana yavugaga ngo bikaba. Uyu munsi wa none ndagira ngo umubwire ko ubu hari abantu benshi bashyizwe muri gereza cyangwa mu gihome n'amagambo wababwiye. Ariko hari wenda abantu bashobora kuba baromowe ibikomere n'amagambo wababwiye. Bityo rero ni uburyo butangaje kandi Imana idusaba kwitondera kugenga ururimi rwacu no kurutoza kugira ngo ruvuge ibyiza, rube umuti kandi rugenge ibikwiriye kugezwa ku bantu. Uramutse uri umuganga uvura indwara wenda z'abana, akakuzanira umwana, ukaza wambaye itaburiya, ufite wenda stethoscope, wenda ufashe n'ibintu, umwana agahita avuga ati ubu bagiye kunjomba igishinge, umwana agahita aboroga. Warangiza nawe ugahita ufata cya gishinge ukakimurebesha ukamubwira uti ndakujomba. Sinzi isura bishobora kurema mu bitekerezo by'uwo mwana kandi ubuzima bwe bwose. Ariko iyo uje ukamubwira uti humura ntacyo uba, ukamuha akantu, ukamuha agakinisho, ukamubwira turababara he, ajya kwisanga atazi uburyo wamuteye urushinge kubera yuko abona ko ushaka kumugirira neza. Hano baratubwiye ngo ururimi ni ikintu kigomba gutegekwa, kuko ururimi ngo rushobora guhinduka ubusabwe cyangwa se ubumara bwica, kandi kuko ururimi rwisha abantu benshi.
nimurebe intambara ziri ku isi, amamiliyoni n'amamiliyoni arimo kwicwa, ni amagambo avugwa akarema ibikorwa biremereye cyane. Nimurebe uburyo gusubiranamo kw'amoko y'abantu batuye mu isi, nko mu bihugu byagize jenoside, wenda nk'urugero mu Rwanda, mu Abayahudi n'ibindi bihugu. Ni amagambo aba yaragiye yigishwa abantu babwirwa, kandi ibyo bintu bikazavamo imbuto ziremereye cyane. Nimutekereze uburyo imiryango myinshi ishobora gusenyuka bitewe n'amagambo. Nimutekereze uburyo abana bashobora guhunga mu rugo aho bavuka, maze ku mihanda hakababera heza bitewe n'amagambo avugirwa mu ngo zabo. Nimutekereze uburyo abavandimwe bashobora gusigara nta n'umwe wagera mu rugo rwa mugenzi we, cyangwa ngo bahurire n'ahantu baganire bitewe n'amagambo yavuzwe. So amagambo ni ikintu gikomeye cyane, kandi mu rugo rwacu aho twifuza ko hahinduka ivuriro, tugomba kubanza kumenya ko imiti nyakuri igomba kuba mu rugo n'amagambo arimo. Amagambo tubwira abantu akwiriye kwitabwaho cyane. Bibiliya ikomeza ivuga amagambo ari muri Matayo igice cya 12, Matayo 12 umurongo wa 37, haravuga ngo amagambo yawe niyo azagutsindishiriza, kandi n'amagambo yawe niyo azagutsindisha. Ibi biratwereka ko amagambo tuvuga mu miryango yacu azatujyana mu rubanza tugatsindwa cyangwa se tugatsinda, bite n'abantu uyu munsi wa none baba barira. Muri Zaburi 139 haravuga ngo ushyize amarira yanjye mu icupa ryawe. Mbese n'ibyanditswe mu gitabo cyawe Mana? Niba umuntu ashobora kurira Imana igashyira amarira ye mu icupa ryayo kandi bikandikwa mu gitabo, Imana inazirikana uwamurijije cyangwa se cyamurijije. Tekereza ubaye ufite umuntu umwe nibura watumye arira, si byaba ari ikibazo? Kandi urwo si urubanza rukomeye si imbere y'Imana? Amagambo uyu munsi tugomba kumenya neza yuko mu rugo rwacu aho dushaka ko hahinduka ivuriro, azaba umuti uvura cyangwa se umuti wica. Ko hari imiti ivura, hari n'imiti yica cyane kandi cyane rwose. Ndagira ngo musome amagambo makeya ari muri Yakobo, mu Befeso igice cya 5 umurongo wa 19, ariko reka nsome igice cya 4 umurongo wa 29 bariyo mbanza. Igice cya 4 umurongo wa 29 aravuga ngo ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvuga iryiza ryose ryo gukomeza abandi kugira ngo riyeshe abaryumvise umugisha. Ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, uko mubonye uburyo bwo kuvuga mujye muvuga iryiza rihesha abandi umugisha. Amagambo nk'amashyengo, urugero amashyengo, gukabya, kubeshya, kunegurana, amagambo yuzuye ubukana agomba kwirindwa niba dushaka ko mu rugo hahinduka ivuriro rivura. Kuko umuti wa mbere ukwiriye kuba mu rugo ni ugutuma ibitekerezo byacu biba bikeye. Noneho nusoma mu gice cya 5 umurongo wa 19 naho hari amagambo avuga ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Mubwirane zaburi n'ibihimbano by'umwuka, mucurangira umwami Imana mu mitima yawe. Ibi ni ibintu bikwiriye kuba mu rugo. Umugabo n'umugore bakwiriye kugira ibihe byo kubwirana ibihimbano, byo guhimba niba bafite iyo mpano, cyangwa bakaririmba ibyahimbwe ariko bihimbaza Imana, bacurangira Imana mu mitima yabo. Ariko guhora bacyocyorana, guhora bacyurirana, guhora babwirana amagambo y'ubukana, ibyo biragatsindwa. Mu rugo hakeneye amagambo atuma buri muntu wese uhari yumva afite umunezero, yumva yisanzuye. Ndagira ngo ngusomere amagambo ari mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103. 1 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo ku ipaje y'103 hari amagambo nifuza ko twasoma. Ni mu gitabo cy'urugo rwa
uyatekerezaho cyane, kuko ni amagambo akomeye afite akagingo kavuga ngo garagariza urukundo rwawe mu magambo no mu bikorwa. Baravuze ngo hariho abantu benshi bafata ko kugaragaza urukundo ari intege nke, maze bakagira kwifata gutuma bagenzi babo batabegera. Bene uyu mwuka utuma atagaragariza ubwuzu mugenzi we ni umwuka wa Satani. Iyi mbaraga zisunikira umuntu gusabana no kugira ubuntu zipfukiranwe cyangwa zigakumirwa, zirumagara maze umutima ukaba nk'akara kandi ugakonja. Dukwiriye kwirinda iryo kosa. Urukundo ntirushobora kuramba ruramutse rutagaragajwe. Ntugatume umutima w'uwo mwashakanye usonzera ineza n'urukundo rwawe. Umugore yaje kundeba arambwira ati jyewe ubu ngubu narwaye indwara, icyongereza bayita frigidity, yo kumagara. Ariko mu by'ukuri ntago iyo ndwara yari iturutse ku kibazo icyo ari cyo cyose. Yari afite mental health problems, yari afite ikibazo mu mitekerereze ye gishingiye ku mubano mubi yari afitanye n'uwo bashakanye, byagize ingaruka ku buzima bwe bw'imyororokere, ku buryo ubuzima bwe bwo mu gitanda bwari ubuzima bubabaje cyane. Yahoraga akomereka, agira ibisebe bitewe n'uko nyine yari yarumagaye. Ibyo bikaba byaraterwaga n'ibitekerezo bikakaye kandi bikarishye yaterwaga n'inyifato y'umugabo we. Hano baravuze ngo hari abantu benshi babifata ko kugaragaza urukundo ari intege nke. Ibi nanjye byagiye bimbaho mu myaka yashize, aho nabonaga ko wenda nko gukina n'umudamu ari ibintu bya cyana, kandi nakagombye kuba ndi umuntu ukaze, ndi umuntu ukuze, ndi umuntu wifata nk'umuntu mukuru. Nyamara ntabwo ibi ari byo. Umugore n'umugabo we ndetse n'abana mu rugo bagomba kugaragarizanya impuhwe. Mbere y'uko uba umucamanza wambara imyenda y'ubucamanza hari abantu bagatinya no kukureba mu maso, ubanza kuba papa w'abana mu rugo. Mbere y'uko uba meya, mbere y'uko uba vice meya, mbere y'uko uba pasiteri ku rusengero, ubanza kuba papa w'abana mu rugo, ukaba umugabo w'umugore wawe. Aho rero niho urukundo rukenewe rugaragarizwa. Mbere y'uko uba umuntu uhagaze muri cya supermarket, muri boutique, mbere y'uko uba umuntu utwara bisi, ubanza kuba papa w'abana, umugabo wa madamu wawe, wa muntu w'inshuti yawe. Rero ntabwo kumugaragariza urukundo ari ubunyantege nke. Hariho n'abagabo benshi ushobora gusanga umugore aje yamufataho ku rutugu agahita amwishanya kubera yuko yumva ari mu bantu ngo biyubashye. Oya, ni mworoshye, niko ijambo ry'Imana rivuga. Benshi ngo bavuga yuko bavuga yuko kugaragaza urukundo ari intege nke, maze bakagira kwifata gutuma bagenzi babo batabegera. Ngo ariko iki ni ikosa rikomeye, kuko uyu mwuka utuma utagaragaza ubwuzu kuri mugenzi wawe. Urukundo rukangurwa n'urundi rukundo. Umuntu niba uhora umushaririye, niba abantu uhora ubashaririye, byageraho byonyine nko ku badamu, ugasanga umwana uramubwira ngo aski ahe, amagambo asa naho akarishe gutyo. Ntago ari byiza ko umuntu ujya mu ijuru. Urumva, kwinuba, kwikakaza, kwikanyiza, byose ni umwuka wa Satani udakwiriye kuranga abari mu rugo. Niba ukeneye ko abo mu rugo rwawe baba bazima mu ntekerezo, imenyereze kuvuga amagambo meza, amagambo atuzuyemo kwinuba, atuzuyemo umwuka w'uburakari, ahubwo abantu bajye babwirwa amagambo meza. Dukwiriye kwirinda iryo kosa rero, kandi urukundo ngo rushobora kuramba ruramutse ntirushobora kuramba ruramutse rutagaragajwe. Ntugatume umutima w'uwo mwashakanye asonzera ineza n'urukundo byawe. Amagambo ari hepfo aravuga ngo
mureke buri wese atanga urukundo aho gusaba ko bamukunda. Nimushishikare gukuza imico ihebuje mu kubonera, kandi mwihutire kubona ibyiza buri wese muri mugenzi we. Kwiyumvamo ko abantu bashima ibyo ukora n'imbaraga itangaje ikongerera ubwuzu bwo gukora, kandi bigatuma unyurwa. Ubwuzu no kubaha bitera umwete umuntu ushaka kuba ingenzi mu byo akora, kandi urukundo ubwarwo narwo rugenda rwiyongera uko rurehereza umuntu kugambirira kugera ku rwego rwo hejuru. Dusoza ndagira ngo nkubwire, ntabwo ukwiriye guhora wishyuza mugenzi wawe ko atagukunda, ahubwo ukwiriye kumukunda. Hano barabitubwiye ngo mureke buri wese atanga urukundo aho gusaba ko bamukunda. Ujye ukunda mugenzi wawe, we guhora umwishyuza ko atagukunda ariko kuki utankunda. Oya, ntabwo icyo ngicyo ari cyo. Urukundo rukangurwa n'urundi. Mukunde azagukunda. Nimushishikare gukuza imico ihebuje mu kubonera. Mwihutire kandi mwihatire kubona ibyiza ku bandi aho kubabonaho ibibi. Abadamu bakunda kugira ikosa, aho usanga buri tugeso n'inenge byose yabonye ku mugabo we agenda abivuga, agenda abibwira abantu. Mugabo wanjye rwose, jyewe umugabo wanjye. Oya, niba hari n'abagabo bagira ibyo bintu, namwe ntago ari byiza. Nimwihatire kugira ibyo mushima mubona ku bagore banyu, nimwihatire kugira ibyo mubona kandi mushima ku bagabo banyu. Bafite ibintu byiza bibahishwemo kandi mukeneye kumenya, kugira ngo rwose pe Imana ibibaheremo n'umugisha. Irifuza yuko namwe ubwanyu mubibona. Amagambo meza rero ni umuti, kandi yomora abarushye, abaremerewe. Hari abantu basonzeye urukundo mu buto bwabo, bakeneye kurubona ku bagabo babo, bakeneye kurubona ku bagore babo. Hari abana bakeneye urukundo ku babyeyi babo. Nimureke mu rugo habe ivuriro rivurisha amagambo meza, kandi ayo magambo azakiza abashyitsi, akize abaturanyi, akize abo mubana kugeza ku bugingo buhoraho. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo reka bwuzure umutima wawe, kubera yuko utabyishoboza. Kunda Imana cyane, wakire Yesu mu mutima wawe, urukundo rwawe n'urwe byomatane, bizatuma ibi byose ubishobora. Ujye ukunda kuvuga ibya Yesu, ubirate, ubigire ikiganiro mu buzima bwawe. Bizatuma amagambo yawe abonera kandi atungana. Uwiteka agufashe kandi akugirire neza, aguhe umugisha mu gihe witegura kandi wiyemeza guhindura urugo rwawe ivuriro, ukoresha amagambo meza nk'umuti ukiza mu izina rya Yesu. Reka dusenge dusoza. Urakoze cyane Mana yacu, Data udukunda, tugushimiye imbabazi n'urukundo tugirira. Uhabwe icyubahiro. Tubonye neza yuko wifuza ko mu rugo haba ivuriro rivura abantu dukoresha amagambo meza. Nyamuneka, kubera yuko twamugajwe n'icyaha, tudashobora gukora ibyiza, twaramenyereye gukora ibibi, hindura imitima yacu. Umuntu wese uteze amatwi iki kiganiro umuhe umugisha, kandi rwose iki kiganiro kizamugirira akamaro. Tubisabye twizeye Imana Data wa twese, mu izina rya Yesu.